ndabasuje cyane abakomeje kudutega amatwi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Mu minsi iri imbere birashoboka cyane ko umuntu ugejeje imyaka 18 azajya yemerwa kurushinga n'uwo yihebeye, yaba ari umukobwa cyangwa se umuhungu. Umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango uteganya ko umuntu ufite imyaka 18 ashobora kuzajya yemererwa gushyingiranwa abiherewe uburenganzira n'umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere mu gihe hari impamvu zumvikana. Mu bihe bitandukanye hagiye hagibwa impaka z'uko imyaka yo gushyingirwa yava kuri 21 ikajya ku myaka 18. Abantu bagiye berekana ko ibindi bihugu bisigaye byemera abantu gushyingirwa guhera ku myaka 14 kuzamura. Abandi bagiye bagaragaza ko umuntu w'imyaka 18 afatwa nk'ukuze imbere y'amategeko ndetse yemererwa no gukora akazi, bityo bitaba impamvu yo kumubuza gushaka. Ubusanzwe itegeko ryemeraga umuntu ufite imyaka 21 ko ari we wemerewe gushyingirwa, ni ukuvuga gushaka umugore cyangwa umugabo. Kuri uyu wa mbere tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu 2024, ubwo Inteko Rusange y'Umutwe w'Abadepite yasuzumaga ishingiro ry'umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango, harebwe ku ngingo zitandukanye zatuma uyu mushinga w'itegeko uvugururwa. Depite Mwako Valensi we asanga iyo myaka 18 yakwemezwa hatabayeho gusobanura impamvu yo gushinga urugo. Ahanga akaba yagize ati, kijyanye n'imyaka y'ubukure bavuze ko ari imyaka 21, ariko ku 18 umuntu ashobora kugaragaza impamvu akaba yakwemererwa gushaka. Niba tworoheje tukavuga ngo ku myaka 18 umuntu yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina, ariko simpamya ko gushaka ikiba kigamijwe ari imibonano mpuzabitsina, aho kuvuga ngo ndumva impamvu yumvikana undi nawe ndumva impamvu itumvikana, izo mpamvu ziveho. Dufungure tuvuge ngo kuva ku myaka 18 umuntu yemerewe gushaka. Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Dr. Uwamariya Valentin yavuze ko hazabaho gusesengura kugira ngo uyu mushinga wemerwe. Dr. Uwamariya yavuze ko mu gihe uwifuza ishyingirwa ku myaka 18 agaragaza impamvu zifatika ashobora kwemererwa. Aha akaba yagize ati, nubwo uyu munsi itegeko ritabyemera ntibyabuzaga gusaba. Mbere basabaga Minisitiri w'Ubutabera bagategereza imyaka 21 bagahitamo gusaba Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, nawe akabasubiza yuko itegeko ritabyemera. Wasangaga abenshi babisaba ari ababaga batwise, ariko bitabuje ko hari n'izindi mpamvu. Kubera ko umuntu wujuje imyaka 18 aba yemerewe gukora, ashobora kubona akazi hanze y'igihugu kamusaba kuba yarashatse. Izo ngero twarazibonye, aho bamwe batagiye babibona bikaba byababuza no kuba banoza akazi baba bahawe cyangwa izindi nshingano baba babonye. Ahangaha Minisitiri Dr. Uwamariya akaba akomeza agira ati, impamvu zitandukanye tuzaziganiraho muri komisiyo mu gihe umushinga w'itegeko waba wahawe ishingiro, tukareba niba ari ngombwa ko bijyamo cyangwa bitajyamo. Dr. Uwamariya avuga ko impamvu imyaka yashyirwaga ku myaka 21 ari uko bifuza ko abana barangiza amashuri bakabona kujya mu nshingano z'urugo. Usibye ikijyanye n'imyaka yo gushyingirwa, muri uyu mushinga w'itegeko hazasuzumwa kandi uko kurahira mu rwego rw'amategeko ufashe ku kirango cy'ibendera ry'igihugu byakurwaho, ibijyanye n'imicungire y'umutungo no kugabanya umutungo mu gihe habayeho gatanya n'ibindi. Ubundi u Rwanda ruri mu bihugu bike ku isi byari bigifite itegeko rivuga ko imyaka yo gushyingirwa ari 21 gusa. Ibihugu byinshi byaba ibya Afurika n'ibyo ku yindi migabane, imyaka yo gushyingirwa yemewe ni 18 cyangwa munsi yayo mu gihe ababyeyi babitangiye uburenganzira cyangwa inzego zibishinzwe. Mu mwaka wa 2010 umuryango w'abibumbye werekanaga ko mu bihugu bigera ku 158 ku isi imyaka yo gushyingirwa byemewe n'amategeko ku bakobwa ari 18 gusa. Ibihugu 146 muri byo hari amategeko yemera ko bashobora gushyingirwa munsi y'iyo myaka, byemejwe n'ababyeyi cyangwa ubuyobozi bireba. Mu bihugu 52 abakobwa bari munsi y'imyaka 15
bemerewe kuba bashyingirwa byemejwe n'ababyeyi. Ni mu gihe mu bihugu 180 imyaka yo gushyingirwa yemewe ku bahungu ari 18 bitagombeye uburenganzira bw'ababyeyi cyangwa izindi nzego, naho mu bihugu 23 muri ibyo abahungu bashobora gushyingirwa bari munsi y'imyaka 15 byemejwe n'ababyeyi. Mu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba usanga ahenshi imyaka yemewe yo gushyingirwa ari 18. Nko muri Uganda imyaka yo gushyingirwa ni 18, muri Kenya ni 18, muri Tanzania ni 18 cyangwa 15 na 14 ku bakobwa, mu gihe byatangiwe uburenganzira n'ababyeyi. Muri Sudani y'Epfo ni 18 cyangwa 15 ku bakobwa byemejwe n'ababyeyi. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni imyaka 18, naho mu Burundi ni imyaka 21 cyangwa imyaka 18 ku bakobwa mu gihe byemejwe n'ababyeyi. Mu bihe bitandukanye abanyarwanda bakomeje kugenda bumvikana haba ku mbuga nkoranyambaga no mu itangazamakuru basaba ko itegeko rivuga ko imyaka yo gushyingirwa ari 21 byahindurwa ikaba 18, kuko n'ubundi ariyo ifatwa nk'imyaka y'ubukure mu Rwanda. Iyo inteko rusange imaze kwemeza umushinga w'itegeko woherezwa muri komisiyo ibishinzwe kugira ngo iwunonosore, nyuma iwugarura mu nteko rusange kugira ngo iwutore ubone guhinduka itegeko. Ndabashimiye cyane, mwakoze kudutega amatwi, mukomeze kugira ibihe byiza.